umushinga ni umushinga wa koperative Flamin umuka mu Rwanda kazi ukaba igitekerezo muri rusange cyaravuye ku miburire y'akazi abana baburaga akazi bakirangiza kwiga hanyuma bamwe muri bo baza gutanga igitekerezo cyuko dushobora gukora koperative dusaba dutira umurenge ubutaka umurenge urabo dutiza ngo kugira ngo ducukuremo ibyuzi hanyuma dutangire kubyaza umusaruro bya byuzi dushyiramo amafi hanyuma igitekerezo rero naje kukigezaho n'urwo rubyiruko hanyuma nanjye ngenda nongeramo ibitekerezo byanjye nyirizina ni nako nagiye mbabera umuvugizi ku murenge wo kugira ngo nyine umurenge ushobore kubatiza ubutaka cyane ko ubutaka bw'igishanga ari ubutaka bwa leta muri rusange iyi koperative ni n'amahire yaje no gukemura n'ikibazo cy'akazi kubera ko iyi koperative iri gucukura bino byuzi nibura umuntu umuturage umusanzwe usarawundinze hano iyo aje gukora twe tumugenera umushahara w'amafaranga igihumbi umubyizi kandi ku busanzwe abaturage basanzwe bakorera amafaranga 700 ni ukuvuga ngo icyo kinyuranye cy'amafaranga 300 kiyongeraho bigaragarira neza mu mpinduka abaturage bafite yuko abaturage baturiye iyi koperative babonye mwakazi dufite ibyuzi bigera kuri 7 buri cyuzi kimwe gifite metro kibe ibihumbi gifite ibihumbi 450 hanyuma hakaba hashobora kujya muri buri cyuzi hashobora kujyamo nibura amafi ibihumbi 150 gutyo tumaze kugira ubushobozi bwo kwizanira incubator yacu incubator ni icyuma giproduza abana b'amafi nibwo tuzashobora kuzuza ibyuzi byacu bare ni abantu bagera kuri 30 bose muri rusange bagizwe n'abakobwa 26 ndetse n'abagabo aba igitsina gore ni 26 abagabo ni 4 urumva ko muri rusange iyi koperative irakomeye igizwe n'abagore kugera ubu ngubu ntabwo wenda nari nsanzwe nzi ikinyuranyo ntabwo nari nsanzwe nzi igiteranyo cy'umusaruro w'amafi mu Rwanda ariko kubera ko nakubwiye ko tumaze kubona icyuzi kizajya produce akuma kazajya gaproduza amafi mu gihe kingana n'iminsi 48 ntekereza ahubwo ko tugiye kuba umusemburo wo kugira ngo tujye tudistribua abana b'amafi mu baturage bari bose bayakeneye muri rusange inama nagira urubyiruko niyo kwanga ubunebwe bareke kwanga ubunebwe bakore akazi kari mu maboko yabo ntabwo wambwira ngo akazi karabuze ngo tujye kwirwa tugashakisha hirya no hino aho kari kandi tugataye mu mago wacu no kwisamba iwacu byari no mu buryo bwo kugira ngo tu maintaining abana bawe kujya bava hano mu byaro berwa bayongagira mu migi usanga abantu b'urubyiruko barabigize urwitwazo ngo nta kazi ariko kazi karahangaha ni wacu karahari nari wa muntu nyine wicara mu rugo kubona abona mitoni bigera nda yo kwishyira kuri simukadi ya telefone bingora ariko ubu ngubu yumva nta n'ikibazo njyangira rwose iyo nshatse njya kuyigura ko nshaka nka kwigurira yumva ko nta kibazo kugabura amafi njyewe hari ibiryo ngabura ku munsi ngabura ibiro 13 mbese buri cyuzi njya ndakiramo ikiro ariko nka saa 2 ndagabura nkagabura saa 5 nkagabura saa 8 nkagabura saa 10:40 mu gitondo mbasha buri cyuzi kimwe mbasha gushyiramo nk'iki ngiki kino cya olympia turi iruhande rwacyo nshyiramo ibiro 2 ubwo iyo nje kugabura saa 5 nshyiramo ikiro kimwe saa 8 nkashyiramo 2 ok noneho na saa 10:40 ugashyira ibindi 2 twebwe twihinzemo icyizere urumva ibintu byose ni icyizere kuko ikintu uzi ko nta kitazunguka wanabireka ariko kubera cya cyizere dukomeza tukikora tubona ibyacu iyi koperative itangira aha yaraje iduha akazi turakora dufite ibyuzi twiteza imbere tubona amafaranga igihe kirakomeza uko igenda ikura no kugira amahirwe nyibonamo akazi k'ubuzamu kuva mbonye akazi k'ubuzamu urugo rwanjye rwateye imbere barampemba nkahahira abana banjye iyi koperative ndayemera rwose muri aka kagari yadufashije niyo bacukura ibyuzi aha haza tuza gukora turi abakozi barengana 200 ugasanga abantu barishimye ugacyura 1000 ku munsi mu gihe ugiye guhingira umuntu wa bubyizi aguha 700 ugasanga ari koperative rwose yaradufashije muri aka kagari kacu mbere iyi koperative itaraza aha
sine nakanabonye n'ifi ifi nayibonye ubworozi buja rero iyo barobye uraza ufite amafaranga ukagura ifi ukajya kurya nawe ubuzima bukamererwa neza.